Noneho ntu rero utangira uvuga ibintu byiza bya yago n'abandi bavuga ibintu byiza bya yagoyego natwe tuvuga ibintu byiza bya yagoyego byiza bya yagoyego afite indirimbo yitwa yagoshyashya urumva afite indirimbo yitwa yagoshyashya birabareba iyo none wowe se ko ufite irindazi yasetse ngo bazareka kumuvuga rero si ubwo birabareba birabareba amane ngo nta kintu na kimwe mwanya nakuvugaho kibi pe ariko nawe ujye wanariza ibintu uko runo ariko byose ari bizima hehe ureba ibintu ugiye gutanga bashwana bahoze bari inshuti yaguna buriyani barabanye muri kabugire nzi mesaje yabwo isura rero cyari yagushwana n'abantu wenyine kuki nta wundi munyamakuru ushwana n'abantu abandesi bnde nyinebavuge nibandinubwiwyhubwo wowe mbwira ngombwira abandi bantu bashwanyeuny aswana n'umunt mwe babiibatau bae bata b rene na pite ngo barwaniye mu kiganiroirene dukorana ntabyo nabo bararwanya urabibona ntabyabaye nyine nisho ntibyabiribyo bita shopu birangiriza nyine byose n'ishobisi bamuvuga akora ikiganiro cy'ibindi bintu ajye kuzana yongwe basenge agenda azaho undi muntu bavuga ibindi bintu urumva urikumva amani iyi nibyo biriya bintu ikibazo uba ushaka kurangiza undi muntu mani gake gake nanashyigikiye ibintu byiwe narwo ni muri ayo matimu ngo aze kumvuga ngo nuriya murengwa ngo yamvuze nabi ariko biriya koze ni ububwa

uabona hari abantu baroga bagatoragura amashashi mm. hariundi baroga kumva shaka mm. nyine bino by'ibisazi we barandoze kugenda nkicara nka by'ibisaiaoekugenda kicara akigorisimuethhiis yes, tubaha ikaze kuri the Choice Live choiceekibisanzwe ni bab rwanda nizeryko mumeze neza nange meze neza ndashima imana n'abantu benshi bagiye batandukanye uyu munsi rero turi kuri Atelier divin na ahantu heza cyane abahazi barahazi ni hano rwandex hejuru mukagera ahantu heza cyane wasohokaa n'umukunzi wawe dufite igikoni cy'abataliani nicyo kintu twihariyeho ariko kandi cyane bitanduanye ihaberaa btandukanye ho rwose twe muri wabona pizza wabona nibindi byo kurya bigiye bitandukanye icyo urumva impamvu ari muri teiekokitu wine kibarizwa kumafaranga make cyane rero ni hano uh, mu Kagera cyangwa ukareba byiza bitatse kigali ubufite 360 view ah ni fresh bya tare nibo reo tugiye kuba tuganirira kuko turi the choice life tugomba wa kuba turiahantu naho hari har ah, hari class classi ah, ababizi barabizi cyane tugiye kuganira na umuhungu you done cyakora mu bro hey, wala, kabisa sirivizo umuhungudnicyakora astaamusa eh? nezab ese buriya ntabwo bibahenda bigatuma ibindi bintu mutabigeaho kubera ko amwahenzwe no gua neza cyane <laughs> buriya nyine ikintu cyose cyiza nubundi se niyo utaba uri umusanzu n'ubundi kwambara rero birahenda mu buzima busanzwe ariko ubundi kwambara nicyo kintu kiba kigomba kuranga umusitari wambaye neza amafaranga igiciro cyose byagufata nubundi nicyo kintu uba ucuruza twe niyo bizinesi yacu niyo bizinesi buriya se nk'umusitari udashyira mu gace udahereza umwanya imyambarire aba ari umusitari wuzuye abakijagaraye oya tuvuge nk'urugero bajyaga bajya bakunda kuvuga ngo christophe ntabwo ajya ahindura imyenda ngo akunda ishati y'umweru gusa ibintu nk'ibyo ngibyo abandi bakavuga bato ariko christophe ni umuhanzi ntabwo ari umumodo kubera icyo umusani agomba kuba nasa neza yambara imyenda igiye itandukanye kandi myiza kubera ko twebwe ducuruza isura yacu ukuntu tugaragara nibyo bintu biducuruza niyo bizinesi yacu yego kandi buri muntu wese ucuruza ikintu cya kivuga neza kiba kigomba kuba gisa neza nyine rero nimba ucuruza fesi yawe uri umusani uba ugomba kuba ugaragara neza usa neza yego kuri christophe we wasanga ibintu nyine babona yambara aribyo bintuabona bimubera ya rukwambara no, neza ariko yego intintyo wambara neza ikintu kunze nyine ukabona kubera ko cyaba kimeze kose gwe nyine niyo designer yawe none se reka bub hari yeah. umuntu ugra bukavugutunanbwo yambaye ibintu bihenze ariko nagaberewe yego nk'umuhanzi iyo babona se ni benshi cyane nk'abayeze ntabavuga ariko barahari ariko nta kibazo ntagitangaje ni mu maso yawe ntawuri bukurenganye kuvuga ngo ni mu maso yawe nk'ubu nyinshi urakureba umuntu nkabwirira turiya buri rwe yambaye neza ntabwo ni runaka ariko barahari benshi hari n'abahanzi rwose ashobora kuba yambaye ibintu bihenze bya danje pe ubu niwe nshaka ntabwo niwe nshaka nk'ababi ntabwo uvuga izina ariko barahari benshi abambaye ibya make se bo ukabona ariko baraberewe ntibe rugero nkange ntago niba waba utarimo bwira undi nangeze se ndumusane wowe nabibonye bwira undi yambara ibintu bya make ariko bikamubera bwira undi muhanzi uvuga uti yambara ibintu bya make ariko bikamubera undi buriya ni ndera ntago wabayoberwa burudogge irumva ni benshi burudogge nawe yambara ibintu bya make bikamubera yambara ibintu bya bikakwambara neza ntago ari ukwambara ibintu bya menshi bihenze ya dasituru ariko nanone bitewe na bizinesi ikora nyine wenda hari igiciro biri buze kuza gutanga mu myenda wambaye uri buze kugira bakabara igiciro cy'amafaranga wambaye bakabiha agaciro kuri bizinesi igiye ikorana n'abo bantu n'ubumva nta kintu byaba bitwaye twajya twambara natwe amadiyama nk'abandi bose cyane wowe waba ibihenze byo ntabwo bivuze kwambara neza kuko aribyo wafata nk'ikanzu y'abageni ya miliyoni nk'eshatu ukayambara ukigira mu muhanda waba wambaye ikintu gihenze ariko waba wahabyishe cyaba cyaguheze ntizaba cyane gahiza serivise ngewe nkunda ukuntu ukora ibintu byawe parodi zawe nge zirankorera zirankoma ariko ntago bijya bimvamo parodi ugeze gukorera ntizagushuke ya karalise karasira hari n'izindi wakomye ariko yo byekuringiye by'umwihariko yarankomye mbabare ugakubiteho gatoya abantu badukurikiye wumva uburyo ki ukora parodi zawe turaza no gukubita n'izindi kubera ko uri mu kazi biraba ari fureshi byatari njya nibaza impamvu abantu baburara abandi bagahaga bakabijugunya iri joro si nizeye ko rizacya kuko iyi nzara iri ku nibaza gushuke ntibaza gushuke isiba nzizi ufite ku mufuka ntibaza gushuke ntibaza gushuke isiba nzizi ufite ku ikwaca yego hari ibase ya kabiri yayo harabirirwa mu misigiti basenga Nyama ari kugasa eeeh ntago zibuke nyamara ugasanga aribo bazengereje isi dore ibisasu hirya hino baratwika warahiraraye baraza kuturimbura isi yaroramye isi yaroramye hari abaryamama bahuje ibitsina isi yaroramye isi yaroramye jya ucunga neza batakurya kurya uw'inyuma mbese muri iyo ndirimbo rero ngo hari abaryamana bahuje ibitsina yego hari ubundi buryo bubaho bwo kuryamana bw'ibitsina aho ni ukuvuga ngo hari abantu baryama bahuje ibitsina urugero nk'umugore ku mugore

icyo kibazo tari ubwa mbere ukimbaentakibazobajyiicyo cao cyaraniyeubasobaukiyeko ibintu ba Yego. Kuko ntago njya nka indirimbo bwa mbere itarasohoka. Iyi ndirimbo nyikoze mwanya bari buze kujya ama challenge bzukoamacaen ndayikora. bafite n'abafana benshi buze kuza kubireba bituma bitumaboro zabo ziba nini byatari ntabwo se nyine umuhanzi ashobora kubabazwa no kuba wamukomye kumurusha ntawe uraba imbwirahamwe none se ntawe urumva nibura wayikoze neza ku buryo ashobora kukwegera kugira utureka tuyisubirane mo barahari nkabandi ko ntayo turumva bo hari poroje nigeze gukora na the ben nigeze kuyikora kera nkiba muri denge zone na ba kiro dukora poroje ntiyasohoka twari ya poro icinzwe na kiro bitangira muri kasuku dukoreyo poroje mvuye muri kasuku bihita bigumayo byose eee ubwo kiro afite poroje yawe na debeni ntoya ubwiri kwa kasuku nise kasuku bityo atayirekwiza nge byarangiye dushwanye bolle arayihagarika umweny izasohoka ryisohora kanyicuruza we ahokugirano muhombe Nago yari ifite video yari odiyo ariko n'ubundi ari igihe ngenda nkamureba mm. tukaganira n'ubundi uko byagenda kose nitwongera tukihuza fureshi tugahuza ibintu byose hari igihe tuzayisora ko irahari ntago izasaba nisaba cyane njye nkunda kuri umuntu ukurikirana noneho ibintu bya shopi muri rusange ariko mu minsi ishize merutse kubona abantu bavuga batari se kuki serivisi akora amaparodo bakayakunda ariko yakora indirimbo ze bwite ugasanga imibare zigize ntago ari imwe n'iyo parodo zigira yego ubu nawe biterwa neza bo iyo nje mu musyo usanzwe nibara nka apukamig nk'umuntu nyine utangiye umuziki vuba ikintu basanzwe banzi urumva mba ntahinduye nyine nagiye mu bindi bintu yego zanjye zange mpamenye ko ari nziza cyane kuko parodi n'ubundi parodi parodi uburyo nkora parodi n'ubundi n'izindi nimba mfata mba naranditse nkayishyira muri melodiy'undi muntu bakayikunda so nindirimbo zanjye rero ziba zikiri za ya mesaje n'ubundi ntanga ahubwo ni uko nyine urumva ni uramutse ucuruza wenda ibirayi ukarangura n'akawunga ntibahite bamenya yuko ako kawunga gahari ntabwo nyine ba bakomeza baje kugura ibirayi mm. ngira ngirabakiriya bibirayi cyane kuruta, kuruta eh yeah, e, ariko ewa nabyo mbirimo nizanjendikuzikora kabisakandi mm. naonzaramo no, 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 ibaowumva no, ari challenge itoroshye uteganya kuzahangana nayo guti kuburyo abantu bamenya yuko nyine mm. seriviso ntago ari parodi gusa n'indirimbo ze ziba ari nziza muri magambo yandika neza iyo myandikire mm. ibiri no mu ndirimbo ze kuzahangana n'icyo kibazo ubuto ni urugamba rutoroshye ariko n'ubu nibyo ndimo ndi gukora tuwa y'amacarengi n'abatikitoke bo mu rwanda hose kugira ngo urumva kavaze iyo nziko ze barazireba ariko indirimbo yanjye isanzwe bisaba nyine kujya guhamagara inde tugere gutya na gutya so sonatanga ibintu rero byo gufata aba tiki tikebo mu rwanda n'abandi bantu bose bafite ama akomeye kugira ngo nyine bakore carengi iyo ndirimbo yanjye itari kava ba bantu banzi ariko batazi ko nakoze ndirimbo niba ajya kuri abo batiktok cyangwa se abandi ba, ba ifuena indirimbo mm. abona ariyasrivizo kandi kurip handitseho yuko ari indirimbo yanjye itari kava mm. nibyo bintu ariko ntago byoroshye cyane imihanda n'insaza ntago biba byoroshye bivuze ko rero usanga aba en bikorwa cyangwa se abakonsomateri dufite dukora by'imiziki n'ibiganiro muri rusange usanga iyo bakumenyee ku kintu muminsi yashize hari mupapa aravuga ati buri iyi mpamvu yayadeya mu kuririmba aba ntibabikunda kutabikunda asuka ataririmba neza ahubwo ni uko icyo bamukundiye atari cyo yaragikomeje gukora yego ni ukubera iki odiyanse yacu ishaka kumuraguma mu kintu kimwe bo ni ukuvuga ngo ntabwo navuga ko ari odiyanse ishaka ko tugumaga umukino kimwe ahubwo nawe ujye ureba imyaka imyaka nyine ibyo bintu byagufashe kugira ngo babimenye n'igihe ubimazemo uhite ujya no muri byo ngibyo ugiyemo ako kanya yego Nakomeza agakora cyane agakora nk'uko yakoze ibiganiro byinshi abantu bakamenya ko biganira akoze n'imiziki myinshi cyane igihe cyazagera nayo bakayimenya ahubwo ngewe mpamya yuko ari igihe tu ni igihe urumva nimba nkora parodi parodi nzikoze imyaka igera ku munani yego nimba kariyeri yanjye y'umuziki nk'itange wenda mu mwaka umwe nkaba nsohoye wenda indirimbo ebyiri muri uno mwaka

gute uri muri tm big energy nta tm ngewe mbamo ntawe uya urumva abantu abantu dushyigikira ngo dusapotinga ya go muri tm big energy nange mbamo nange ngewe mbamo ngewe mba muri tm uzabasane bose uba muri tm uzabasane bose abasane bose ndabasapotinga ni sawa cyane muri no minsi yacu washyize hanze indirimbo na rayibonye wakoranye n'undi mutipe uriya mutipe yitwa nde yitwa ericrice indi ericrice ericrice yego ndetse indirimbo yitwa gute yitwa indazi indazi iri indazi ariko ntabwo ari indazi n'ubundi kamaro yari ahambwiye ngo nagiye kuri tu m'umuntu indirimbo ngo yitwa nk'indayi ngo nkanzeho ngo nsanga ngo ni indazi hari abantu babyitiranya bakayita ngo ni indayi ehe neda ni indirimbo yitwa indazi mu kinyarwanda indazi kubera icyo ari indazi ni isitori ubundi indazi mu ingira ngo irinda tuvuga irindazi nta mandazi nyine ariko indazi abagoye ibigisenyi bavuga ngo indazi indazi so ni sitori na kreye mba natoraguye miliyari nshonje pe bishoboka sinekereza ikindi kintu na kimwe nakoresha amafaranga nkahita njya kugura amandazi nkahita njya kugura indazi muri gakambwe rasi wayi noti utagiye kugura benzi nkurujya tujya kugura esansi nkubwate imana iwape numvaga nshonje pe nari imeze nabi niyo mpamvu nahise ngura indazi ye meni

nejo ubundi narabivuze yagararakara ejo bundi nagiye gukora ikiganiro kwa kasuku ntabwo n'ibyo by'amatimu ubwo ngwima mu rwego ntatimu mbamo naje kumenya ko hari ibiboro ngo by'amatimu ngo barunaka barunake iyo ubigiyemo hari uruhande rukwanga nta n'ikintu mupfa pe ugasanga ngo umuntu ngo ari kwa yago ngo ari kwa merodinga ariko ande ewe waba uri mu ruhande nk'uko uvuze wenda ngo big inaji kwa yago yego wagera ahandi kwa tayigabi bagahita bakugata ah ntabwo ukwiye kuba ubu ejo bundi nagiye kwaka isuku nk'ibisanzwe nkuko naje gukora ikiganiro hano yari yampamagaye n'ubu nijyiye kuvuga kuri iyo ndirimbo yange ndazi ngezeyo kasuku tukora ikiganiro ambaza kuri yago arambaze se yago iki n'iki sinzi akantu twavuze ndavuga ngo yagwa ahubwo ngo abanyarwanda nyirabantu bamuteye depureshoni yo guhora bamuvuga urumva ngira ngo ahubwo umusitari iyo bamuvuza bari gucuruza yesi abari gucuruza ariko hari igihe mpande buriya hari ukuvugwa bikarengera ibintu byatangiye kuzamo ngo kwiba amacano no gufungwa hakazamo n'abantu bavuga ngo ngo baza Ebona abonye ngo bya cyangwa ngo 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 yamushyinguye ngo nimba ya ari biki mm. agatangira kuzamo ibyo mm. bintu ibyo bintu biba biiseriye ntago biba bikira imikino cyangwa se gucuruza nkuko umusai bamuvuga mm. nimba yago bamuvuze ukwezi kumwe biratata atata n'umwaka ugashira bamuvuga ibintu bibi gusa nta kintu nyine ch kiza bamuvugaho kandi ibintu byiza byiza bihari akora tu mm -hmm. urumva ko ikibazo rero na twa turi kubiganira kuri kasuku mm. noneho ndavuga ngo yago bamuteye depression abantu nyine birirwa bamuvuga ibintu bibi nkavuga yago yagoburiya

bashyiraho kapushoni ku kiganiro ngo ngo yago ngo ngo yarwaye ngo ama niko kasike we handitseho nange mbona babise wenyine kuri kapushoni hejuru nkamagara ayago nyine nagomba kujya kwa yago nkatwika bisanzwe nkagera nyine nkavuga indirimbo yanjye nkuko nari nsanzwe nkora ibiganiro wahahe naramuhamagaye nziko icyo kiganiro aratana akirebye arambwira ngo ngo nange nkubonye ngo naba ari abantu ngo ntago wari urimo ngo uravuga ngo sinakumenye ngo nwaye ama ngo ngo nwaye depression ahita anyupse nahoze ko ibintu biriseriye ese kunze ko inari shop asi mm. <laughs> so yo byanyu bya showbiz showbiz ibyo yagahora ababwira mwakinye Oya ariko kunchizemo shoskoa byo yaaobababwira mwaknyesh Okay mukamurekabudknzemo hey. nanyoybyehurumva utaza kunira muri ibyo Yego. Yeah. Eh hey, showbiz nyine one se muri showbiz. we uh, Okay yakayibayemo ariko weseaba mu yakayibayemoiwaa komeza nta aba muri show biz nimba rero uba muri show biz na mugenzi wawe muri show biz wenda ikintu ni ikintu kibwenda yagukora cyangwa se ikintu cyagushyira hasi ariko kuza ukavuga gutya na gutya ugiye gutwikira indirimbo ntago n’umusani nawe azabikenera kandi nawe azakenera abantu bamuvuga gutya nimba akeneye no gusohora ibyo bihangano byiwe mwana ngendirimbo zagunda zikunda ngo ni umuhanga kuri reva abantu batanazi ahubwo sinzi impamvu bishyizemo ibintu ngonga iki ngiki ni iki mwaririmbo ngo ni nyigira urumva nyine mpande niba uri josi uwo hejuru wumva umuntu anyigira n'uwumva nk'aho uri kubwira niko abantu baba bose babavuga ngo ni umuhanga ariko niba bavuze muri shopuze ibintu bigahita bibasiriye nk'ubu ya ngo ndumva nshaka kuzahura nawe nkamubaza mpande wai kubera iki wa mani kubera iki wa muri buriya buryo mubindi ngwino mpande yari ari kubwira ngo ntabwo ari we wari uri kumwe n'aba bantu uri kuvuga ngo umuntu arwaye amadayimuwe ntabwo njyena bivuze none nsi ntahantu nigeze mbivuga

urabona hari abantu baroga bagatoragura amashashi hari undi baroga akumva ntashaka kuvuga undi akasara nyine bino by'ibisazi yewe niba kugenda nkicara nka bitigori gisimbuke gushyirwa inkore n'imiziki ngushyirirwa ndi mu rugo umunsi wose nkahirirwa umunsi wose neza ukwezi kumwe abiri atatu agashyira n'akangari mu rugo baje kundeba barasengera ibintu nk'ibyo ngibyo birangira bagiye kumvuza nyine ndakira kandi ibyo bintu n'ubundi nari narozwe nawe baniga abanjye ibyo n'umvaga nyine ko ari ibintu by'abagome murumvi iyo umuntu akoroze haba harimo ubugome none hari akantu kambabaje ndareka nze nkavuge ejo bundi numvishe skayiti hari boro yagoyashyizeho ngo skayiti ari kuvuga ariko umugati mani biriya binanizwa ari ugutwika nk'ukunanya ndi kuvuga mani yagaraga positinga bro none si ibyo ntiyagombaga kumvisha abantu ko oya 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 mani guhita uzi byo mu gikari ino si ubungubu voise inoti ngena tuvugana bazishyira ku itangazamakuru turi kuganira ntabwo nazishyiraho ariko ariko impamvu agomba kwereka abantu ko abo bantu bagenda bakamuvuga bagaruka iyi mbogisi nyine ni shopiz kandi aya yishatse shopiz kandi ayirimo kandi ayirimo kuko muri shopiz yanyu y'uwo nzangano nta nzangano age ku ruhande afite yeee ava muri shopiz guteze ahoivemo nyine tureke ub azareka kuririmba aeitangazamakuru kandi yiee ahuwo yayri muimukuremo

nnone se yigumiyemo akaririmba sibyo hey. ariko um, arikoadashaka yeah, ari hey. yago mumuvugaho mu, ibintu bibi yakoze yakoreye abantu cyangwa se byamubayeho hmm. kandi afite ibyiza byinshi yakoze yakozenamuvuga bibi oya ndi kuvuga nyine muri rusange shobise iyo muri gushaka kumuhatirako bakamuvugaho ibintu b'ibingo ngo yateye inda amata ni ako narubwo bavuga ko ari imwe bagahamagara abantu bakabicaza bakavuga ukuntu yaguye yabateye inda abanyamakuru bakabicaza bo kuri yutube urikumva bakabicaza barangiza bakavuga ukuntu yabateye inda none se koko yateye inda yewe nyine yateye inda nange reka mubazi ababibuze si abanyamakuru wowe urabizi ko yateye yateye inda urabizi muneze wese uri umunyamakuru navuze bo kuri YouTube youtuberwahe abo ndi kuri YouTube. youtubeangtrb ndi umunyamakuru wo kuri YouTube. Oh, youtub yeah. njengunda umunyamakuru wa isiboti. Yego.

ikibi ariumunuwo ku ruhande nta kibazo ariko gute umuntu mukora akazi kamwe yicaza umuntu uvugiye kuvuga ibintu bitari byo yeah. kuri wowe kuri mugenzi we ubundi buriya ni umuti wikorera akompa muri shopiz njye muri shopiz naza nange nkavuga nibyo si byo baza n'ibimenyetso ntabyo niyo mpamvu uriya gore nawe niyo mpamvu uriya nawe ari gupayinga amavoicenoti yanyu nawe ahubwo yakubye azagupayinga wane de urikumva kubera ko nawe muraza mukamuvuga mva nkubwizukure ngiye ntatimu ni mwe mbamo nta n'ubwo ngira ngo inzira ku muntu uwo ari we wese ariko biriya bintu ni ubu bubwa ubuhe biriya bintu ni akoze

ngewe nta kibazo na kimwe dufitanye ariko nyine ni ububwa amande ni ububwa nawe ubikoze byaba ari ububwa nawe byaba ari ububwa buro

gahita bumvisha abantu none se reka mubaze gatoya twele odiyanse dukorera ikibazo muba ushaka kurangiza undi muntu umani gake gake nanashyigikiye ibintu byiwe narwo ni muri ayo matimu ngo aze kumvuga ngo nuriya murega ngo yamvuze nabi ariko biriya koze ni ububwa ni ububwa ntoya ntoya ntago nagiyemo mubaze sintekereza ibyo yago yakoze byo gunbyo guplenao ari ububwa kubera yuko dukorera audience okay abakonsomateri dufite mm. na abantu ushobora kuzao bibwira ko uri gukora shobis ybyari byezaho mm. bamwibira cano sibyo yago bakavuga ngo yateye inda uyu munsiajyamajwi hanze nhuwoumuntu wibyciumuhemuniumuura ni igisambo kukoaynyin icyo icyo ni ubsbicyo yo nicyo ni igisambo nk'uko ino telefone yanjye nashyiraha ngaha umuntu akazi akayitwaraa reka ubwiremuja hubwo neyo nyari ibihwewe baza umuniga uvuga ngo ngo ngiye ngo najya ncisha ngo ku ngo kubiganiro yeah. byayago mm. ngo atabizi mm. ngo arabimenya ngo arabimbuza umuntu ugaba agatinya avuga ibyo intu none secno niyayagoy gucishaho se uyu nyiri youtube no k ariw e babizizaa ah, ba, nyine n'icyaha arakatiye arabura gutuza nari ndi kuvuga ngo mbiki nari ndi kuvuga ngewe umuntu w'ibyago ni umugome ni n'igisambo nyine n'icyaha yakoze nk'uko n'undi muntu wese yakwiba umuntu agafatwa n'inzego zibishinzwe ibyo bintu ibyo bintu byo bitandukanye na bimwe tuba turi kuvuga yewe ni igisambo ariko abangabo babandi bavuga ngo ni bizi baraje ku mihanda baravuga ngo uyagana uri gutwika ngo ntacanobamwibye yayihishe yeee nabiriya impamvu ni byo na ho zembwira abantu turi ku rukiko rwose tuzi abahanzi babikora nta bahanzi babikora se niba azi niba bikaba kuri iya go bamaze kuvuga ngo yateye inda bashyize amajwi hanze ngo ngo n'iyagura igusambanyaka naka nawo wo muri shopizi bagashyira hanze nanone ngo uyamuteye inda ntabwo se kuki ibyo bintu bimehereza agaciro mutabibonye hari video bigeze abafatayaga ari gusambana warayibonye.

ive musa akabivamo akagenda no, nune se mwaretse kumuplangisha ama voice note yanyu eh mumuretse ntimumubeshyera ibintu ibintu bro ngure umubesheambantu ba bamubeshyeraoimba nababikoze nge sindimo urumva nah. urabasyigikiye ntago nshyigikiye abantu babeshyera oh, abandi ariko showbiz showbiz ibigomba show bi gukorwa bro oya mm. ngeye niyumvisha ok ngemba ndi sya jihadi arikuvuga hey. ngo ngo nge uko mbibona ng uriamakobwa ngo nanubwo azi umuntu wamuteye inda ngo mm. kubera ko ngouyu munsi ngo turavugana n akangira ko yaryamanye na yagongo yaryamanye hey. n nand wundi na bob nadwundsinzmuga ngo na medisare urkuma ngo yaryamaye n'abakarani bose uwo se afite ibimenyetso aryamara n'abo bantu nta byo nyine nisho biza ibyo nyine nisho biza uvuga ko yatewe inda na yago we ubwo ari we webwire ibyo bintu byose numva gihadi atagomba kuba ikurudidi muri ibyo kibazo umunyamakuru mwiza agomba kugira suruse ariko nawe akora imvesitigasheni ku giti cye ntabwo kano kanya burese ntabwo ushobora kuza kano kanya umubwire ngo iremera hafashwe ubimbiye wowe ukavuga uti n'abahahafashe reka njye wahafashe nkareba ko wahafashe aho kugira ngo nzevuge ngo ubu se wowe uri suruse nyabagend niyo mpamvu n'abantu bagomba gukodinga ibitangazamakuru bizwi ni referanse niyo bifurense igomba kuba ari ikintu ari ahantu izwi ntabwo umuntu ashobora kugira ngo asome igitangazamakuru umuntu yashinze uyu munsi yandike ngo babatunze miliyari ngwiyo tugenda ubyasasa mu bantu ngo babatunze miliyari ugomba kureba adafobuzi magazine yabivuzeho ni igitangazamakuru kizwi gikora ibyo bintu

shoppingi arayikora mu itangazamakuru ayikorere mu miziki ayikorere kuri sitati ayikorere reyirese azayiva amati birabare ese bane iyo tayi tuzi yumvikanye ibyo kumuvuga nabi ibyo kumusaba ibyo birabare iyo rero niya shopingi y'amatike igikururuka ntagende kuri kurira akarimbo keza ka gosipo agakorere na israel mbonye, agakorere na dorukase na vizitina tujye mu mwuka dufashwe tumve ibintu byiza yawe ese ubwo birabare babyo byo urumva bitakiri muri bya bintu oya <laughs> cyangwa se avuge yuko ashaka gukomeza shobiz ibyo bintu abikomeze nyine hmm. n'ubundi ari gucuruza byo ni ibintu byumvikana ariko hmm. nanone nanoneahubwo kintu mbise numva inshuti za yago yaga amenye kubwo nta nshuti agira nimba kuzohereza ibintu kuri yago yagwa nawe ubwawe uri kuvuga ngo ngu muri timu ngo bige ngo debige inedi ejo ni wowe biriya bakoreye sikayitu nawe ejo ni wowe iyi nawe ejo ni wowe n'ejo ni wowe abw'abantu inshuti za yago tugire ukuntu tumumenya tunamumenyere

shareka guseka mani jya uba seri njyewe yagumane n'umujyi wanjye byadanje najya ngorajya ukora ibiganiro kwa nagiye kuganira n'abantu manini nk'uko ndi kuvuga cyangwa nk'uko turi kuvuga nk'ushobora gushyira urupapuro ahangaha kuri youtube yagahita abira bagahita avuga ntabwo apureyi ngahari ngo yumve ibintu bavuze agatavuga ati serivisi none waranyishe” bibaye ibibazo hmm. kandi njyewe mani ariko bro yago ya ya abantu okay gufasha boyafashije abant gufashaanyyaaeanjye ndi mu banu yibyo byiza yakoze tukareka ibindi se turareka kuvuga showbiz kandi ari uri kuyivuga ari uri kuyizana kandi ari kuyizana ko mwabivuze none se

ubaye ibyo ugasanga yose yaruza byahinduye biryo yagona nawe kubiryo bikiruzi oya nyine mva nk'ubwire mpani sinzi ntabwo nahindura umutima wenda ntashobora kundakarira ariko nta kintu kibinamuvuze navuze nyine ibintu njye ntekereza mbonako ari ngombwa njye ntabwo navuga ikintu umuntu yambwiye ngo uvuga icyo ni icyambere ntabwo umuntu yategeka ngo nkundagurye ngo tubane gutya neda ni umuntu mukuru uravuga nkumva ibyo uvuze nkahitamo ibintu by'ingenzi ngomba gukora nta kintu na kimwe mani nakuvugaho kibipe ariko nawe ujye wanariza ibintu byose ari bizima urebe ibintu ugiye gutanga inyaka yagamaze kuri ino mihanda uzi ibintu yabonye azi inshuti umuntu w'inshuti n'utari inshuti bano baniga bose birirwa bashwana abahoze bari inshuti yabona buriyani barabanye muri kabugire nzi mesaje wenyine Kuki kina wundi munyamakuru ushwanana n'abantu abandi ese bande nyine bavuge n'ibandi mu bwirinnde n'abandi bashwanye ni bandi eeeh ubwo we mbwirango ni ntabwo uzi abandi bantu bashwanyenago ashwana n'umuntu umwe batatu bane batanu cumi makumyabiri mirongo irindwi na pitanu barwaniye mu kiganiro irene dukorana ntabyo nabo bararwanya urabibona ntabyabaye nyine n'isho birangiriza nyine byose ni shopiz ni shopiz ikaba ibyo ngibyo birumvikana ni shopiz

hari aho biishinzwe bajya kumpanira kumanira nta muntu akavuga ngo imana irebe ngo yagundwe ngabanyarwanda bose barashimye ngo get yaguri ku ruhande wenyine oya nje kintu ushaka sibyo yago umva se yago ngenzi ko ari yago afite fian nagendei ajye yago afite ibiceri

avuga gake yitonze nkumva ngo ngonge ngumva nkubwire ngo uzongere kumvuga ibaza umuntu w'umugabo mani uzongera ubundi abagabo bavugana bati mbese muvuga ibyo bintu ari iby'abadamu ye muvuga na muto ye muvuga na muto aya aya mani abanigashe cyangwa se ibi bintu noneho byajemo n'umwanda pe ukuri aho abagabo batangiye kujya bicara bakavuga amajajwa gusa ngo yaramuvuze ngo yagize gutya nagutya ibintu birababaje akubundi reka nkubaze wigezeho na burudoghe burudoghe ntabwo bamuvuze ntabwo bavuze ibintu byinshi kuri we buda nagashobora kuza avuga ibintu wari wabona avuga ubwo muntu bw'ubugambo bo abantu b'ubugambo reka dukore showbiz dukore imisiki myiza abamuvuga iretse se bamuvuga kori ikiganiro cy'ibindi bintu ajye kuzana yongwe basenge agenda za undi muntu bavuga ibindi bintu urumva uri kumvamana y ni bakora ibintu byiza abantu bamuvuga abantu bamuvuga birangirira aho ngaho natongera gusubiza abantu bamuvuze nta wundi muntu uzongera kumuvuga ariko kugira ngo ubyemereye ko nawe ari gukora shopuzi ariko uyihakana shopuzi kugira wemere ko nawe agiye gukora shopuzi kandi bikubwira ngo ari gukora shopuzi bituvugane harasa kongera asubize neza asubize neza budasubize yacishitse igihe kirekire murakomeza barakomeza reka nkukuremo urukumva barakomeza baramuvuga baramuvuga reka tumuveho noneho natwe reka tubisoze ntari reka tubireke tubisoze kabisi ni sawa ariko ubwo ngubwo urukumva abantu bakwiye kwiga kuvuga ibintu byiza yabagoreye kuruta ibibi yego nanjye muzamvuga ibintu byiza ni bike byiza yagukoreye rero duhere kure yewe yaramfashije mande nigeze kujya kumureba kera nari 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 ndi gukora amakava ariko bitararya fureshe urumva nkahamagara abandi banyamakuru urabizi ubisi ubizi yego ikaba insazi yagumuhamagara aramfata aranyitaba amagaciro aranyumva amwe ikiganiro kuri cano nini byatari ndagenda ndavuga abantu baraseka barishima bajya kureba ibihangano byange ubu ngubu inkunga nteye n'intunzi ubu tuvuganye n'abandi bose bagiye banera inkunga yaramfashije pe kandi imana imuhumugisha nkuguru baka ni fureshe ni sawa ni fureshe

yesndamuuziwo mm. mutipe mani mm. Man, ni fresh turiye niyo nifreshturyeniyo bamvu abantu kuri bmbaakora indirimbo zawe ngo tukabura video byagenze mm. bitaabuze mm. ubushobozi pe ni mm. insaza na ntago kavaisanushobora kubona igihumbi ngo video nziza mm. ibiki nibiki nibiki ni insaza mm. yarambwiye ati yaambwt wamuhunuwe ndabona ufite tala mm -hmm. kubera ewe umuntu umuntuuseng ufasha abantu mm. nze tubikore tubigenze tubikoetubigenze mm. ubwo rero video idewo audio n'utundi tuntu no kuba ndahangaha nubungubu n'agateke niba wakanjombye, nkaba nicaye ahangaha urabizi ibintu by'ubuki n'ibiki ni insazi urumva mwumfashe rero ntimuzatume rwose mwokabyaramwe yicuza ko yamfashije jaburasi none se mwakoranye kuri iyo poroje gusa cyangwa azakomeza agufasha ya nka kontra mwasinyanye aho ya nka kontra turasinyana ariko nyine ari gutesitinga kugira ngo arebe se serivisi koko ibintu yabibasha cyangwa n'amakava gusa yabasha gukora ariko byagenda kose buri mu nzira n'ubundi yo gukora kontra kuko ko byagenda kose n'indirimbo ni ku nyine imihanda hose bakayireba bakankundira bariho bampaye amahirwe ya yandi bajyaga bagera muri tombora mu mumahirwe ya ntago ari ayanyuma iyo mfite amahirwe imyaka ibihumbi nzabona yesi aha amanuka kugica umuhagaze niyi keke yanjye hano ntago ari ayanyuma rero mu mumpfeshe amahirwe mpanajya yishime abone ko nshoboye kandi kuko namwe mubikore mutambereye ntabwo mvuze ngo bambere banarize ibintu nakoze nibabona ari byiza basapotinge

ugereranyije ntago nanagereranya ntago wabimenya bimeze nka porotike ubu ya porotike ni ikintu kitagira iherezo rwose uba uri kumwe n'umuntu gutya muri guseka mu kanya kabara kurasha rero na shopu bizine ikimeze ntago nabibonera igisobanuro ubwo nyine abantu babyumva babyumvisha none se kuko ukoresha ijambo ukarikoresha ku muntu ku bantu utabonera igisobanuro shopu bizine ntabonere igisobanuro nanjye byarancanze byarancanze rero ese shopizi ngenzi ushobora kuba mfite ukuntu igihe gitekereza hatari ko imeze kuko nanjye igihe natangiye kumenya iryo jambo shopizi nakomeje nditekereza uko itekerezo ejo nkabona siko rimeze kugeza n'ubu ntabwo ndabona uko bimeze ntabwo nakubwire ahantu umugaze n'umukandida w'amahagaze ahandi rero aho yanze mbesha abantu ngo bimeze birya nimba imenya nzabibabwira ariko ndahamya ko ntabwo mbibasezeranyije ko nzabimenya wbenynisawa cyane ubu ngbuheruka gushyi anztauseo ya snisawa mm. yes. bumakava yose umaze gukubita mm. ze kavawe nkeshatu wae kavua uti izikava kabisauge okay, mm. kumbwirankeshatu wakubise neza unambwira shatu zuyzagukoreye kaisanabobokubise neza ukayikubita ukavugutino ball ukuntu yayanditse impakite yagize ukavugutino ball biremereye nkuko nakubwiye uti njyewe ntizagushuke njyewe ntayikunze ni nyine nkubwira nkubajije nkawe nkubugiye nakubwiye ntizagushuke wayikubise neza kuri njyewe urukumva yari ankubise hamwe n'iyihe yindira na kaburimbo ari kava ya ntuzi ya christophe christophe yitwa inanazi

iyakuyeho neza ntiyabatanyoye avuga igifaransa iyo amaze kunywa intore mukabariha mubanyu buryohe mfite icyaka ndimo ndakana ujya unangurira ntabyibanga kubaha burya binera bineraihungabana urembwa mu rugo unywa igikoma nsigaye nikundira nyiribyo ndondo ndondo kunywa nibyo mvuga nibyo mba mvuga abagore murarushya namaze kubibona usigaye ubwigirire ikigo ryigusa. gusa njyewujyuma mahoro nabyo ndabimenye ko usigaye unshinya umurikira ya gusa mbabarira mama mamamiya mbabarira mamamiya ye mani ewe reka ubizi ndaza gukumva neza mu kibafuwe n'ubwo bimeze uraye tuyikumva uraye tumufana wagenda gufana ariko no mu busanzwe urafana n'iyo ndirimbo ntabwo ariyo yize n'iyo ndirimbo naza kwifana by'umwihariko ahubwo ukomeze umfane ugire n'abandi bakomeze bamfane bagende gufana

utuhe nyarugenge kicukiro gasabo dutatu ok tekereza neza kicukiro gasabo ni dutatu ni dutatu ntururebe baragukopeza nkurere turabibonye ntururebe ikibazo cya ntugire bifite amazi mbere ni dutatu ok saba noneho reka mwibaze gato buriya utekerezaho turi bibiri na makumyabiri na kane yego ni uguhera ryari kubera iki turi bibiri na makumyabiri na kane batangiye kubara ryari batangiye guhera muri rimwe nyine bahereye muri rimwe rimwe hari habaye iki kuki bahereye kuri rimwe hari habaye iki bari bari kubara imibare y'imyaka bari bari kubara imibare y'imyaka rwose rimwe nyine kuki bahereye kuri rimwe bahereye kuki kiki kuko umvaho agomba kubaho zeru tuvuge nk'ubu ngiye kubara navuga ngo ngiye kubara rimwe here kano zeru ni ikintu umuntu avuga gusa nta mubare kugira ngo zeru uhare rya rye hari ntahabaho muri zeru ni ubuvuga ngo isi imaze imyaka bibiri na bibiri imyaka ibihumbi bibiri na makumyabiri ni ine ibayeho ntabwo mbizi ibyo ni ibyo abantu b'abanyabwenge banditse ese ko ntari impari wasanga harabayeho no muri ze wasanga muri ze uraha hari n'amadinaro utapfa kumenya ngo ni ine ibyo ntabwo wapfa kumenya reka mbaze kiza kiza watekereza ko ari kuri kitiri bibiri na makumyabiri na kane mpamvu tumaze kubera ko watangiye kubarwanya nyuma ya yesu kuva yesu yakwita byagenda nyine cyangwa yava mu isi nibwo hatangiye kubarwa kuva iyo gihe kugeza ubungubu rero washyize imyaka ibihumbi bibiri na makumyabiri n'ine batangiye kubara Yesu akizamuka mu ijosi yego yego wesaba ubwo nanjye wakisubisha icyo kibazo mbere y'aho basubira inyuma yego ni ko abantu bari barabipanze cyangwa barabyanze nk'uko n'umugore wabyanze bari barahedeje ku gihumbi nk uri kubibona ko bisanzwe sinzi impamvu na jya mpura sinzi impamvu na jya n'ibintu biba ku isi nkoresha ubwenge bwanyu nimba ari buzima nimba ari ibiki ntabwo njya amenya ibyo aribyo buriya ugiye kumbwira ngo abaromani naho ndi kugasanzwe ngo ndebe ugiye kumbwira ngo abaromani urumva abarumani ni abake ni abiromani ni abahe ni abavuka iroma nyine abantu bose bavuka iroma ni abarumani ni bo bakoze imibare hari imibare y'abarumani bakoze imibare nyine nibo bazanye imibare uwo mugema yari avuze ngo bahere ngo nibyo yari avuze abarumani bakoze imibare bayivanye hebe abarumani ni abariya batatu bamenye bagize ubwenge kera baranabwandika abantu ba kera si bo hirya abarumani ni yose yavukaga

ntabwo wamenya ibyo ari byo nange ubungubu nakora ibindi bintu utamenya ubashije kubyandika ukabipuruvinga narabyanditse isi yanga kubibona nanditse amapalodi induru ziravuga ivumbi riratumuka kubibona. ibibazo

ni sawa cyane ariko ibyo bintu bikunze emana eee mpamvu ikunze se eee nyine ari mu gihe kiwe emana ntabwo aba ashaka ibyo bintu byanyu n'ibyo abana ubu n'amatike twe nange bikunda kubona ibintu turimo bayabona yabinyuzemo kera cyangwa uwo mujama we eeee misitake jean burese buradar eeee yabinyuze mwere bimwe mubyumvaba yumva ari nko gusoma igitabo cyangunda ni amateka ubu sengeri nonansoma mukege tabuha emana uzambwire nisaba cyane siri reka tugane no ku musozo ariko twongere twibutse abantu ko ufite indirimbo nshyashya yitwa indazi iri kuri yutiyupu cano yawe n'ubundi indirimbo itarikava nako kongereho bagira ngo nikava indirimbo yawe ya nyayo itarikava nanasaba abantu kugira ngo bagusapotinga manajimenti itazani n'amakava yawe n'indirimbo bazikunda kandi ukabona n'umusaruro wabyo wanaduha byinshi kurushaho yego bikaba ari byiza cyane reka nkusaba akantu gatoya yego harya uri musiramu no uyu mukristo nta dini ngira tugasuhuza udusengera nta gusengera ariko ntadini nsengamo ntakibazo dusengera umwana w'imwe n'urukundo turagushimiye ko waturinze uyu munsi tukaba twabyutse amahoro tukagira angahe turi turi amahoro uhabwe icyubahiro umwana rero ukomeze uturinde umugisha uko turi ahangaha ukomeze uturinde uzaduhe kurama imyaka ibihumbi magana nk'uko abarumani babayeho nkuko twatuma tubivuga imana ukomeze uturinde ukomeze ugendane natwe umugisha wawe uduhoreho kandi uturinde umwanzi Satani n'abambari be bashaka kuduteza ibintu bibi ngo baduteze amarozi turinde abantu batwanga n'iyo banatwanga ntibazagire icyo badutwara kandi ukomeze duhe umugisha kuko ntagura ubanura ku butoni ukomeze ubane natwe mu bihe byose turimo yaba ibyiza cyangwa ibibe ariko twizeye ko turi kumwe nawe tuzaguma mu bihe byiza impuhwe n'urukundo rwawe bitugumeho kandi tukodesha amaraso yawe muri byose uko twishyira hejuru nk'abana b'abantu twebwe tuba barire ahubwo umugisha bigusabye nkwizeye mu izina ry'umwana wawe yesi kirisitu amenu eeeh urumva ko uri umukirisitu aha naho ngiyeyo eyi si undi mukirisitu ariko nta dini yego ideni ntabwo rero ni na n'umukirisitu gese ngo imana imwe yo mu ijuru nta yindi eh nteda umupaga ni nibyo utekereje unavuze umupaga ni numuhakanye umuntu wese ntago mpakanimana umupaga ni numuntu wese utembera ko ari umunyabyari e ngende umunyabyari nsaba n'imbabazi buri munsi imana nk'icyo cyawukora cyane kurusha ibindi n'ibyinshi n'umu kanya amaze kubikora nari ndimo ndeba nka cumura ibyaha se ibyaha ngende umunyabyari ariko buri munsi ukongeye kuryama kuko mubyutse nsaba imana imbabazi nk'icyawukunda gukora cyane n'ikiye kurusha ibindi ndabeshya bnibyatwese kabisaseweburumva ee duhuje ibyahasaimbabazi kubehyao nho ahantu ngeze byo ni ibindi bindi nisabacyane sliv wakoze cyane kabisamana gumugisha